Inganji za Rubavu mu iterambere. Turi Inganji za Rubavu zirangwa n'umuvuduko mu iterambere, imihigo twayigize intego. Ni ho ho. Irembo ry'igihugu mu ishoramari ndetse n'ubukerarugendo. Rwanda Business and Tourism Gateway. Ikiganiro cy'Akarere ka Rubavu. Twongeye kubasuhuza, muraho neza. Ikaze mu kiganiro Inganji za Rubavu mu iterambere. Koroshya no kwegereza abaturage serivisi ni imwe mu nshingano z'ubuyobozi bukorera abaturage. Ubuyobozi bw'Akarere ka Rubavu ntikatanzwe. Muri ikiganiro cy'uyu munsi turebera hamwe zimwe muri gahunda zateguwe n'Akarere ka Rubavu mu rwego rwo kwegereza abaturage serivisi. Muri izo serivisi turavugamo izijyanye n'ubutaka. Aha Akarere ka Rubavu kateguye icyumweru cyose kigamije ubukangurambaga kuri serivisi z'ubutaka kizwi nka Land Week. Turaza kubabwira no kwimurikagurisha ryateguwe n'Akarere ka Rubavu mu rwego rwo gufasha abanyarubavu bose kumurika ibikorwa byabo ndetse bakabasha no kwegerezwa ibakorerwa ndetse bakamenya n'ibikorwa n'ahandi. Nkuko bimaze kumenyerwa rero, buri mwaka ikigo gishinzwe imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka mu Rwanda gitegura icyumweru cyahariwe ubukangurambaga kuri serivisi z'ubutaka Land Week. Iki cyumweru kiba kigamije gusobanurira abaturage uburyo serivisi z'ubutaka zisabwa n'uburyo zitangwa. Kiba kigamije gusobanurira abaturage akamaro ka serivisi z'ubutaka, arimo gushishikariza abaturage kwandikisha ku gihe impinduka zose zibaye ku butaka. Muri iki cyumweru kandi haba harimo ndetse no kwegereza abaturage serivisi z'ubutaka aho bazisaba bakazihabwa mu gihe cy'umunsi umwe gusa. Mu Karere ka Rubavu Land Week yatangiye ku itariki 6 Ukuboza, isozo ku itariki 14 Ukuboza uyu mwaka. Nzira wakuze Jean de Dieu, umuyobozi ushinzwe imari n'ubutegetsi mu Murenge wa Rubavu, aratubwira akamaro iyi gahunda ya Land Week ifitiye abaturage mu rwego rwo kubegereza serivisi. Iki gikorwa kirafasha abaturage mu buryo bukomeye, kirabafasha gushaka kubona serivisi mu buryo bwihuse. Murabona ni gahunda yo kwegereza abaturage serivisi ikomeje, aho iki cumweru kuva ku itariki ya 10 kuva ku wa mbere kugeza uyu munsi, mu by'ukuri abaturage barimo bahabwa serivisi zijyanye n'ubutaka. Ibi rero birabafasha cyane kuko umubitsi mapurumbamo yaramanutse arabegera, ubu gahunda zose ziri gukorerwa ku murenge, ku buryo umuturage uje kwaka serivisi uje kwaka icyangombwa cy'ubutaka barakimwandikira kandi akarara gicuye. Bitandukanye rero nuko wenda byari bisanzwe mu minsi isanzwe, aho umuturage yashoboraga gutegereza n'igihe kirenze cy'umweru atarabona icyangombwa cye cy'ubutaka. Ni gahunda abaturage bishimira bakemeza ko ibafasha kubona serivisi mu buryo bwihuse. Bitandukanye nuko mbere bategerezaga iminsi myinshi kugira ngo babone icyangombwa cy'ubutaka. Mbo igikorwa cyabaye uyu munsi cyadushimishije cyane, kubera ko kuza ejo mu gitondo ukarekipera icyangombwa uyu munsi kumva byadushimishije cyane. Ingendo zo kuvana amatike kujya ku murenge, amatike kujya ku karere, urumva ko zagabanyutse. Umbe igikorwa cyadushimishije cyane. Ubu njye nari mfite imbungenge kubera ko ubone naguze nawe ntabwo nabubasha nari mfite kuri ibwo butaka kuba yaratarambinduriza. Ubu rero uburenganzira nabubonye. Muri make rero ubwa mbere iyo uguze ng'ubutaka ushobora gukora mitasiyo byaratindaga n'ukwezi kwararangiraga. Ariko kubera zino gahunda mwazanye z'icyumweru cy'ubutaka mwaratorohereje cyane. Ngubu naguze ubutaka ejo bundi kuwa kabiri kuwa mbere. Ngira no kuwa kabiri dukora mitasiyo, nuzuza ibyangombwa byose bisabwa n'amategeko, gusora imisoro, buri kintu cyose. Ariko kuwa gatatu kandi naje kuwa kabiri hari nimugoroba. No kuwa gatatu byarasohoka. Bisohotse barampamagara basanga nari nagera hano. Ngarutse nsanga akazi karangiye. Ubu naje none mbise mbibona. Ubu ni ubwa gatatu nsaba icyangombwa cy'ubutaka. Icya mbere ngisaba nagisabye mu mwaka wa 2015, nakibonye nyuma y'ibyumweru bibiri. Icya kabiri nagisabye ejo bundi ku itariki 6, ariko nagize amahirwe nagisaba mu murenge wa Kanzenze aho bari gukorera,
umunsi nagisabye mu gitondo nyuma saa sita ngiyeyo icyangombwa cy'ubutaka mpita ngicyura. Uyu munsi nabwo nari naje gufata ikindi cyangombwa cy'ubutaka nagisabye ku tariki 11 z'ukwa 12 ku itariki 12 nibwo nsanze baransubije nuko ari njye batinze kuza kugishyikira. Ndahamya ko bigaragara serivisi zirihuta cyane. Naje nje kureba ibyangombwa nasize ari nakoze imitasiyo nabo twaguze nabo kimwe na kidepoje ku wa mbere bagitangiriye serivisi hano ikindi nagisize ku wa kabiri uyu munsi nibwo nsanze byarangiye. Si serivisi yihuse gusa kuko Land Week ifasha abaturage gusobanukirwa byimbitse akamaro ko kwandikisha ubutaka. Bamwe mu baturage twasanze aho bafatiraga ibyangombwa by'ubutaka barasobanuye inyungu zo kwandikisha ubutaka bakagira inama abandi ko kwitabira iyi gahunda ari ingirakamaro ndetse bagashima n'ubuyobozi bw'igihugu bwashyizeho iyi gahunda. Yaho cy'ubutaka ni ukuba utuye uziko niyo wapfa cyangwa ukagira ubushaka kukiraga ukiraga abana cyangwa abazungura bawe nta problem bafite kugira ngo bazungure neza n'amakimbirane garimo. Ikindi cya kabiri iyo ukeneye nk'amafaranga muri banki ushaka gukora business urakijyana hamwe n'iyo nzu bakafata nk'ingwate batagufitiye amakenga ariko yo ufite itakwanditseho ntabwo bishoboka. Ngo icyo nakangurira abaturage batarandikisha ubutaka nuko bakwihutira kujya ku buyobozi bakabwandikisha kuko iyo utabwiyandikishijeho nda burenganzira bw'ubufiteho. Nyakubahwa Perezida wacu wa Repubulika y'u Rwanda, iki gikorwa yadukoreye yakoreye abaturage ni cyiza cyane turagishima. Perezida wa Repubulika Kagame Paul, ibindi yadukoreye ni byiza biraturuhuye dore ngubu nakoze dosiye ejo nibonye none nabigeze kuba muri iki gihugu. Mubitsi w'impapuro mpamo z'ubutaka mu ntara y'Iburengerazuba Jean de Dieu Tuyisenge arasanga igahunda aratanze umusaruro ufatika nk'uko yabidutangarije. Kugeza ubu ngubu muri ibi byumweru bibiri dusanze twarakiriye dosiye 2,250 ibyangombwa twabashije gutanga ni 2,123 muri izo ngizo zakiriwe hari 280 twasuzumye tugasanga zituzuje ibisabwa tukazisubiza abanyarazo kugira ngo bajye kubyuzuza. Hakaba hari zitarakorwa kugeza ubu ngubu 447. Ya umusaruro gitanga ubwabyo urumvikanishwa n'iyi mibare. Niba muri dosiye zatangiwe hano muri bino by'umweru bibiri 2,246 zahise zibona ibyangombwa ubwabyo icyo ngicyo ni umusaruro. Urugendo umuturage yafataga afata dosiye akayitwara ku murenge agategereza igihe izajyanwa ku karere agategereza igihe izavira ku karere bakayitwoherereza abashinzwe kuyapruva ku rwego rw'intara bakayapruva. Urwo rugendo urumva hari igihe runaka rwafataga. Ubu uyu munsi rero tuba twohereje icyo gihe byafataga kugira ngo umuturage abone serivisi. Byanze bikunze birumvikana ko niba yategerezaga igihe wenda gishobora kugera ku minsi wenda nka transfer ni iminsi 7, niba uyu munsi yadepozaga mu gitondo ikigoroba tukamuha icyangombwa mu by'ukuri twumva intego y'iki gikorwa yaragezweho. Mu rwego rwo gukomeza kwegereza abaturage serivisi, tariki ya 16 Ukuboza 2018 hatangiye imurikabikorwa ryateguwe n'Akarere ka Rubavu, aho Abanyarubavu bahawe uburyo bwo kumurika ibikorwa byabo. Bamwe mu bikorera baratubwira uko bakira ababagana ndetse n'akamaro iri murikabikorwa ribafitiye. Ibi byose birakorwa mu rwego rwo kwerekana aho Akarere ka Rubavu kageze mu kwegereza abaturage serivisi ndetse no kuzitanga neza. Iki gikorwa ni icy'agaciro cyane rwose kuri njye. Nk'umuntu wiyemeje gukora ibintu bikozwe mu ruhu ndetse binakorerwa hano mu gihugu, kubera ko hari abantu benshi bumva ibintu ngo ni made in Rwanda ariko bakavuga bati ese ibyo bintu koko bimeze bite. Aha ngaha rero tuba twaboneyeho umwanya wo kugira ngo twerekane koko bya bintu bikorerwa mu Rwanda. Nk'uko mubibona hari inkweto z'ubwoko butandukanye, urabona nk'inkweto ni inkweto nziza cyane, iyi ngiyi ni y'abashinzwe umutekano. Ariko noneho tukagira n'izindi nazo umusore ashobora kwambara agiye gusaba umugeni, nazo turazikora. Ndetse tugakora n'izindi, murabona nk'inkweto ikoreshejwe uruhu ariko hasi tuba twikoreye n'uyu mupira ubu uturutse mu bikoresho n'ubundi biboneka hano iwacu mu Rwanda. Ibi rero ni igikorwa cyiza kuko kidufasha kugira ngo dushobore kuba twakwerekana ibyo dukora.
sabikorera gusa bitabiriye imurika bikorwa kuko twasanze imiryango itegamiye kuri leta n'ibigo bitanga serivisi zitandukanye ku baturage. Aba ni bamwe mu batanga serivisi z'ubuzima baratubwira impamvu bitabiriye imurika bikorwa. Murakoze cyane, iki gikorwa twarakitabiriye koko nk'abandi bose no kugira ngo dushobore kumenyukanisha by'umuryango wacu ukora. Ndetse barabiza ariko noneho harabumva pointe coute ariko ntibabisobanukirwe hano ro kubera ko ahuri abantu b'ingeri zose ni byiza kugira ngo nabo bashobore kumenya ibyo dukora basobanuze tubasobanurire barushe kumenya neza umuryango wacu pointe coute icyo ushinzwe. Pointe coute akaba ari umuryango wita ku bana bo mu muhanda, abana b'abakobwa babyariye iwabo ndetse n'abana b'imfubyi n'abandi bose batagira kivurira. Tukaba turi hano rero nk'uko mubibona dufite udukingirizo. Udukingirizo ni imwe muri strategi ya prevention yo gukumira ubwandu bushya ndetse turatanga n'inyigisho ku bantu bari kugana iyi standi kugira ngo bibuke yuko icyorezo cya SIDA kiracyugarije igihugu cyacu ndetse n'isi muri rusange. Haracyari ikibazo cy'abana bari gusama inda zitateganyijwe, abana bakava mu mashuri ndetse bakanduriramo n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina tutibagiwe n'icyorezo cya SIDA. Tukaba rero turi no gupima abantu ku bushake, abantu baza tukabapima bakamenya uko bahagaze tukabagira inama y'uko bari bwitwari. Tuba dusanze afite icyorezo cya virusi itera SIDA, uwo nawe dufite mu nshingano kumwitaho kugira ngo tumushyire ku miti atangire imiti ubuzima bukomeze. Uwo dusanze ari muzima nawe turamuha ubujyanama birumvikana tukamwigisha uburyo bwo kwirinda kugira ngo atazandura. Bamwe mu bo twasanze mu imurikabikorwa baratangaza ko bishimiye serivisi bahasanze. Njye nari naje hano muri expo nk'ibisanzwe mbona brand ya HF bari gupima SIDA numva nanjye nakwipimisha nkamenya uko mpagaze. Bo kuri njye nk'urubyiruko ni byiza kuko ari gihe uba udashoboye kugera kuri centre de sante ariko iyo ugeze nk'ahangaha ugasanga bari gupima SIDA wakwipimisha kugira umenye uko uhagaze. Ese mu buryo bugari iri muri kabikorwa rifitiye inyungu ki akarere ka Rubavu muri rusange? Umuyobozi w'akarere ka Rubavu aratubwira iki iri muri kabikorwa rizafasha abaturage b'akarere ka Rubavu muri rusange? By'umwihariko rero kuri muri kagurisha ni muri kabikorwa ry'uyu mwaka ryahuriwemo habayeho gufatanya ibikorwa bikomeye bibiri. Muri kabikorwa navuga muri kagurisha ariko ni imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa batandukanye mu iterambere ry'akarere ka Rubavu. Aha rero abafatanyabikorwa bose bakaba bari gusobanurira abaturage ibyo bakora, akaba ari no muri urwego rwo gushimangira rya hame y'imiyoborere myiza ko buri rwego wakagombye kuba rugaragaza ibyo rukorera abaturage, abaturage nabo bagatanga ibitekerezo. Tukazagenda tugira umunsi wuko buri mufatanyabikorwa azagaragaza ibyo akora akabisobanura ndetse akaba bakamubaza n'ibibazo akagaragaza uko abikora. Ibyo rero bizazamura nanone uruhare rw'abaturage mu bibakorerwa, tugatekereza ko bizarushaho kwihutisha ndetse no kugira uruhare mu gutsinda neza imihigo twiyemeje nk'akarere. Kwegereza abaturage serivisi ni gahunda ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwashyizemo imbaraga. Land Week ndetse n'imurikabikorwa byabaye ni zimwe muri gahunda zifashije abaturage kubona serivisi zihuse no kumva neza gahunda zibagenewe, bakamenya neza ibibakorerwa ndetse bakamenya no kubishima. Murakoze rero abanye natwe, cyari ikiganiro Inganji za Rubavu mu iterambere. Dushoje tubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya 2019 uzababere uw'uburumbuke. Mugira amahoro naho utaha, umwaka mushya muhire. Inganji za Rubavu mu iterambere. Turi Inganji za Rubavu zirangwa n'umuvuduko mu iterambere, imihigo twayigize intego. Ni hoho! Irembo ry'igihugu mu ishoramari ndetse n'ubukerarugendo. Rwanda Business and Tourism Gateway.
kiganiro cy'akarere ka Rubavu.